mu minsi ishize nakoze video y'ibizamini umukobwa agomba gutsinda kugira ngo ube wamugira umugore, hanyuma urugo rwanyu ukazaba ufite garanti ko ruzaramba. Niba utarayirebye urebe kuri iyi channel iriho, narayikoze ejo bundi. Uyu munsi rero ndagira ngo turebere hamwe niba mukobwa cyangwa se umudamu, umusore mukundana, boyfriend wawe cyangwa se umugabo wawe, niba afite izi karagiteri, niba afite ibi bintu 7 ngiye kukubwira, mufate neza nyamuneka bataramugutwara. Abantu benshi bakunze kubona urukundo rwabo rucumbagira ndetse bakibaza impamvu bitagenda neza. Yaba atarashaka ari nk'umukobwa akundana n'umusore, akibaza ku musore bakundana ese bizabageza hehe, akagira gushidikanya kwinshi, yibaza ahazaza habo ukuntu hazaba hameze. Abandi ugasanga yabanye n'umugabo we byararangiye, ariko ukabona kuba hari ibintu yirengagije, kuko hari utuntu yagiye yirengagiza atarashaka, ukabona birimo biramugaruka ubu ngubu. Ndagira ngo rero wowe mukobwa cyangwa umudamu ufite amahirwe yuko umugabo wawe afite izi karagiteri, afite ibi bintu bimuranga gutya, mufate neza, warahiriwe. Ntuze gucikwa kandi karagiteri ya 7, kuko iyo ni ingenzi cyane, ni nkaho ariyo ibihatse byose. Kora subscribe niba utarayikora, twikomereze. Karagiteri ya mbere ni umusore, ni umugabo ugukunda kandi ahozaho. Aha nimvuga gutya ndashaka kuvuga wa wundi ugukunda atari mu byiza gusa, ahubwo akagukunda muri situation zose. Aha ngaha uyu ahita atandukana na wa wundi muba muri kumwe, muri mu rukundo, ariko we icyo ashaka ni ibyishimo gusa. Kwa kundi mujya muvuga ngo ni umukunzi wa weekend. Mbese wa wundi ugukunda mu bihe byo kuryoshya gusa, aho ntagaba ari urukundo rwa nyarwo. Ni wa wundi ugukunda bitari igihe hari icyo ashaka gusa, ahubwo agukunda mu bihe byose. Karagiteri ya 2 ni umugabo ukubwiza ukuri. Uyu ni wa wundi ukubwiza ukuri kose uko yiyumva, yaba yagukoshereje akemera ikosa, agamije gusigasira urukundo rwanyu ngo rukomeze rwogere. Mwaba muri kuganira akagutega amatwi, cyagiye hari icyo urimo umubwira, kandi akaba wa muntu utajya ubura mu gihe ibintu bigukomeranye. Ubundi umuntu ugukunda aragukurikirana muri buri situation kandi akubwiza ukuri, kuko abazi ko atakubwije ukuri n'ubundi byazarangira ubimenye, kuko abateganya ko n'ubundi muzabana igihe kirekire. Ntago umuntu uzi ko muzagumana, uzi ko muzabana igihe kirekire, yajya azanamo ibintu byo kubeshya, yaba bizi yuko uzamuvumbura bidatinze. Karagiteri ya 3 ni umugabo uharanira kandi akaba umwizerwa no mu gihe utamureba. Burya n'ubu ufite sheri wawe, n'ubu ufite umugabo w'umunyakuri kandi w'umwizerwa, ariyo kamere yetu, atari ukuvuga ngo hari umuntu umureba, cyangwa se ari kuvuga ngo kubera ujye umukontorora akaba ariko yimereye gusa tu. Ndagusabye uwo muntu mufate neza. 4 ni umugabo uharanira kandi akishimira iterambere ryawe. Burya reka tujye tuvugisha ukuri, umuntu uzi ko agufite mu migambi y'igihe kirekire, iterambere ryawe burya aba ari ryo terambere rye. Umugabo rero cyangwa umusore ukumonitaringa, akagukurikirana ibyo ukora byose, akagushyigikira, akakumotiva, icyo gihe jya umenya ko agufite mu mipangu ye y'igihe kirekire, kandi abaguhoza ku mutima, abagukunda, aba yifuza ko yaba ubu ngubu ndetse n'ahazaza iterambere ryawe rituma yumva ari proud, ari fieri kuba afite umugore nkawe. Ibi rero birahita bitugeza kuri karagiteri ya 5, umugabo uterwa ishema nawe, yaba muri mwenyine cyangwa mu ruhame. Uyu muntu ntazagucike, ndakwinginze mufate neza. Burya nubona umusore mukundana agaragaza akantu niyo kaba gatoya ko kuba atakwerekana cyangwa se atishimiye ko abantu bababona muri kumwe, ahangaha jya umenya ko atari yafata umwanzuro wuko mwazagumana,
cyangwa se akaba afite undi muntu akunda, wowe ukaba uri nk'uwa kabiri. Mukaba muri kumwe gutyo gusa, wenda kubw'izindi mpamvu, ariko nta gitekerezo afite cy'uko mwazagumana igihe kinini. Karagiteri ya gatandatu ni umugabo uri soft, mbese woroshye, akakorohera mu bigendanye n'urukundo, ukabona ari umuntu rwose woroshye mu rukundo, ariko byagera mu kukurinda cyangwa mu kuguprotectinga akabishyiramo imbaraga, akaba ari strong. Ahangaha ni kwa kundi wenda uba ubona ukabona mu rukundo mumeze neza, nta kibazo cye, arakubwira amagambo meza, ukabona keya ni zose rwose, ariko wakora nk'ikosa, wagira nk'ikosa umukorera, ukabona biramubabaje, rimwe na rimwe agashyiramo n'akantu k'igitsure, ariko agamije ko n'ubundi ugaruka ku murongo, mukagaruka ugasubira ku murongo mwiza. Burya umuntu ugukunda ntabwo ajya yemera yuko hari amakosa ugenda ukora, kandi ayo makosa ashobora kuvamo ko mwatandukana cyangwa se yasenya umubano wanyu. Aho twavugamo nka kwa kundi nk'umuntu agufuhira, wenda abona ushaka nko kujya ku ruhande, cyangwa se akandi gakosa ukoze, mufitanye gahunda, mwahanye saa 2, ugejeje saa 4, saa 3 utaramugeraho. Twa dukosa dutandukanye namwe murabizi. Umuntu rero ugukunda icyo gihe aragukaruma, of course aba agomba kwitwara nk'umutware w'urugo nyine, cyangwa se umutware wa couple, ariko nawe ibyo byose akabikora agamije kukugarura mu murongo kugira ngo mukomeze mukeburane, mwubake umubano wanyu neza. Karagiteri ya karindwi ni umugabo wubaha igitsina gore kandi akaba afite indangagaciro nzima. Burya umugabo cyangwa umusore ufite iyi ndangagaciro yo kubaha abagore cyangwa se igitsina gore muri rusange, cyane cyane wa mukobwa we utarashaka, ndagira ngo iki kintu ujye ucyitaho, ucyiteho cyane. Bya bindi ujya kumva ngo umuntu w'umugabo yakubise umugore, uyu we abaza uburyo ibintu bikemukamo, abaza uburyo amakupure akemura ibibazo byabo hatabayemo guhohoterana. Si iki gusa kandi, burya mu buryo bwa psychology, umugabo ufite iyi ndangagaciro yirinda kubabaza uwo bashakanye mu buryo ubwo ari bwo bwose. Ubwo rero urumva ko iyo ufite umugabo cyangwa ufite umusore ufite indangagaciro, nta kindi uba ugomba gukora uretse kumukomeza. Nuza n'ibintu byo kujenjeka, uzajya kubyuka usanga uwo muntu ntawe uhari. Ndetse niba umufite ufite izi ndangagaciro zose uko ari 7, icyo nakubwira nuko uhirwa. Duhurire muri comment, ibitekerezo byanyu ndabikeneye. Nkubwira ngo kandi niba utarakora subscribe kuri channel yanyu Ibanga Entertainment, yikore, kuko ahangaha niho tuzajya duhana ibitekerezo, tukiga byinshi bigenda biba umunsi ku munsi, bidufasha gutera imbere, kuzamura imyumvire, kugira ngo utazajya ucikwa ukanda no ku kantu kameze nk'inzogera. Buri kiganiro kigiyeho buri munsi ntikikajye kigucika. Bye, reka duhure mu kiganiro gikurikiye. Ciao.